Ubukogoto bwa Bikotwa. Umugabo Bikotwa bya Rukagana yari atuye mu Rutobwe i Gitarama. Yatwarwaga ku ngabo na Sekaryongo w'Umusinga w'Umuhabwa. Umunsi umwe Rwabugiri ajya i Bugesera, Bikotwa agenda ahatswe kuri shebuja. Rwabugiri ava i Bugesera ajya i Gisaka, ahavuye ajya mu rugo rwe rw'i Gatsibo i Byumba. Agezeyo araza inkera y'umuhigo. Inkera irararwa. Rwabugiri amaze gusinda abwira abaraye inkera atuzica imparage n'umwambi w'inkubi, nzamuha igihugu antwarire. Ubwo ingangurarugo n'incozamihigo bati umutware azava mu ngabo z'umutwe w'ibwami ari bo twe. Ubwo Bisangwa abyumvise arishima, atera hejuru abwira Rwabugiri ati banze rizaba mu rugo rw'ibwami. Ubwo yavugaga ingangurarugo n'incozamihigo kuko ari we wabatwaraga. Mugugu abyumvise ati mwese murabeshya, ibanze ni iry'abarasa, niwe wabatwaraga. Akirangiza kuvuga, Muhigirwa arahaguruka, we avuga mu kivugo ati ndi Rutiruka impunzi zigenda rwa Nyandekwe, ingabo irinduza imisakura, yarakariye urugamba ndushiriza aho irangwaho ubumanzi, iy'intwaza iyayirengera n'iya Rwibasira Bahunde, zihuje amajwi n'ay'inka, abagabo b'inkenzi barahatinya, ati banze ni irya Nyaruguru. Akirangiza kuvuga atyo, Sebuharara ati murabeshya, ibanze ni iry'Abashakamba. Nzigiye ati mwese murabeshya, ibanze ni irya Ndushabandi, bo bamenyereye ishyamba. Ubwo yavugaga ko ari we utwara umutara. Ubwo abatware bose bakurikirana batyo mu nkera. Buracya Rwabugiri baramuheka, abahungu bakora mu miheto, umuhigo uratangira. Wa mugabo Bikotwa bya Rukagana ngo yari yikoreye inzoga ya shebuja. Abanyarukomo bajya mu ishyamba barakoma, bavumbura imparage, ica mu ngangurarugo n'incozamihigo, bagumya kuyiha induru, yambuka agakombe kari imbere y'aho Rwabugiri yari ari. Bikotwa ayibonye atura agatete yari afitemo inzoga ya shebuja, ashyiramo umwambi, ayirasa hagati y'amaso, igihanga aragisatura, yikubita hasi. Rwabugiri ati uriya muhungu yirashe ntakoze ibirenge hasi, muze mumuhetse kugera ahandi. Ubwo Rwabugiri yakekaga ko ari mu ngabo ze ingangurarugo. Bikotwa arahekwa n'imbere ya Rwabugiri, amubonye aramuyoberwa ati uri umugaragu wande sha? Bikotwa ati ntwarwa n'abahabwa ku ngabo. Ingangurarugo bati banze ni iryacu, kuko uwo mugabo ari umugaragu wacu. Bati nawe rero ubwo ni ingangurarugo. Rwabugiri ati murabeshya, ibanze ni irye wenyine. Ubwo Rwabugiri ashinga Bikotwa abozi n'abanyagikari. Bikotwa ahera ubwo aba umugaragu wa Rwabugiri. Bava i Mutara bajya i Kabuye, bahavuye bajya i Rwamaraba, bahavuye bajya i Giseke, bahavuye bajya mu rya Gisegenya, bahavuye Rwabugiri agororera Bikotwa Nyakare. Nuko Bikotwa ahera ubwo aba umutware wa Rwabugiri, ndetse aba n'umutoni we kugeza igihe Rwabugiri atangiye hakima Mibambwe Rutarindwa na Nyiramibambwe Kanjogera. Ubwo abega batangiye kwanga Rutarindwa, babanje kumushuka ngo yimareho amaboko. Nibwo yishe Mugugu, abarasa bagabanwa na Rutishereka. Bongera kurega Bikotwa, nawe aramutanga. Bamuteye yarariwe na mugenzi we Muhozi, se wa Bunyereri. Bikotwa n'ingabo ze barasana n'iz'ibwami. Muhozi abonye ko bikomeye, ashaka kwinyufura ngo ajye mu z'ibwami. Bikotwa arabimenya, aramufata
ati guma aho umfire waraye undiriye. Nuko Bikotwa arapfa apfana na Muhozi.